uriya mukino, ariko ntago umurindi wabashe na bagenzi be muri stade ari wo murindi twabonaga mu kibuga. Kuri Rayon Sport rero ikaba itashye mu buhe buryo shehe imbubuti arije bivuga iki utashye sa kintu ariko mwiyakiriye garegariza wabonye mushuti wawe Samiri ubwidarapo arimo ararizambura ubimbura imbubuti ubundi turebe rero uko izo mbubuti zashye byabagenewe. Ariko kaka video uko nkabuze kagiye koko perezida washe avuga ati ibikombe ndabishaka byombi cya shampiyona n'icy'amahoro muri Sportland niko niho ashobora kubigura bibiri. Kastari muri competition duheruka gutegura ya drafting league ibikombe bibiri byari bihenze cyane ku buryo tutabigura tukabibakira. Oya birafodebo muri Sportland barahenda birafodebo rwose. Ndimo ndabona umuvugizi cyane ni wari aya umuvugizi yo miti yavugaga Chip Rayon Sport yari n'imenyeri ya marushanwa ya CAF yari ndiyo mu matsinda niyo mu tugiye kubona umuvugizi kubanza bimwe biswataye uyo nguyo ni umwa Iraki ubona yambwiye ngo ni Tareka Azizi abato baheruka 2023 umuvugizi wa Iraki Tareka Azizi ari mu bantu bamamaye cyane ngo Saddam ngo ajye he kumbe Baghdad yafashwe yaravugaga ngo bakavuga ati ariko abanyamerika ko guturuka hepfo bazamutse n'ahandi hirya no hino ngo ya ngo nimubareke babanze baze ngo bahagerere bose icyarimwe ngo tubakubitirishe ibyo kuri nta numwe uducika wanjye ewa ibintu byose avugiye yabiswata ibyo byose avuze biswata sinda y'umwaka ushize sawa kabisa yego turashaka n'icy'amahoro yego turashaka shampiyona yego turashaka n'icy'amahoro sawa kabisa imbubutse ago urumva ikintu kinatangaje muri ibi radomba barero rebe uburyo ikipe ihera kuri high note vurime ku rwego rwo hejuru mwabantu umwe mu kwa gatandatu kwa karindwi umwaka ushize champion ijya gutangira Rayon Sport yari kuri high note muri rekritoma mu kintu cyose kinjira n'umuntu ugiye gusesengura umunzani we nkasa utabasa ntudusesengura iminzani high note muramenye uramenye cyane urumva nibyo byatumye unyanga cyane amakosa sayawe mugenzi nge nakunda simba nishinze ibyo kugisha umutima inama baragubigisha bagisha umutima inama bagenzi ba shehe ntidukeneye gushaka umukebe inaha urumva nubwo duhura n'aya makipe kenshi twe tuba dushaka kubaka ikipe irenga imbibi z'u Rwanda ariko hariya bari hafi y'umupaka baburagaho gato barenga imbibi ngo rero umunyamwada yivugiraho ngo bari bari mu mbibi z'umujyi wa Kigali nk'uko ngo bahagurukiye kuri uwo wazizi bajya mu Bugesera baragaruka bahinira kuri uwo wazizi urumva ni hanze abo bahanganye bari kigali mbere y'amaci urazica buriya amadimu yabo niyo yakubwira ibirimo shewe n'umwaka wo kwibagirwa nabonye kasitari akubaza ngo hari undi mwaka mubi Rayon Sport yaberukaga kugera nk'uyu nguyu byerukaga ryari buriya ngiye mbona ari imyaka ine somo saa mugani ubundi ijatu ubundi cyangwa itanu umwe n'umwe nyuma nari itanu dayire umwaka ushize igikombe cy'amahoro cyaciyemo njyewe impamvu namaze icyo kibazo ni uko nacyo cy'amahoro cyari cyabanje kuzamo ifuje nitsaga ku mpamvu jari impamvu y'imyaka yenda gusa nk'uyu kuri Rayon Sport mu myaka ishize yabaga ari ikibazo cy'amikoro kigaragarira buri umwe ariko impamvu y'esheke y'uyu mwaka isa n'iyihariye nuko ari esheke kwiza imwe yo hasi kandi irimo amafaranga menshi yijyanye n'igihombo ntabwo ijyanye no kubura kwa mikoro ntabwo mbona ko amikoro ntabwo nanone ari iy'uyu mwaka gusa
muri iyi myaka ine twari dufite amafaranga menshi rero rwose nta n'igihe Rayon Sports yabayeho kuri ituje mu buryo finansi nk'imyaka ine itambutse ya manda ya Fidele wamunenga ikindi aho rero ni naho noneho baretse gatoya burakoze kunsubiriza icyo kintu neza rero do maze imyaka ingahe mbabwira ngo umuntu uhora avuga ikibazo cya mikoro katubeshye iryo jambo simona ndivuga uvuga mikoro abijyana ahandi sicyo kibazo gihari kuko Rayon Sports ni umurepresenta w'ijambo mikoro make mikoro yarahari mu makipe makuru hano hose uribuka abo banavugaga ngo abantu bamwe ngo bakura mu turere abandi bakura ha ne ekipe yirwanaho ati nta mikoro make ariko no mugabo amanota ya mbere wa Fidele ku kintu kijyanye no kugereza gustabiliza icyo kintu vraiment sina kesha stabilite yo nyine wakimushimira yagize n'amahirwe yabonye aba sponsor abandi batigize babona aho ko byo kuvuga amahirwe nge simiyemera kuko bari bahari yarakoze wamunenga ikindi urumva sponsor nago bavutse no sezo ngurungu yageze no muri Ghana yakakagaho kayimenye kabyo teka guseka kaga uko muri gara akrobato byamugezeho yee gara cyangwa ikombe bibiri ariko this is yakonje ariko niba ari imbeho niba ari ubukonje bw'ibyo mubayeho uyu munsi rero rwasuje abashuti bawe bose mbonye hino hafi ayo ku telefone ayayayaya so ngibyo rero ubwo ngubwo ibyavuye mu Bugesera reka tugende tunareba n'izindi reaction zitandukanye ku mbuga nkoranyambaga ku mikino ikomakomeye babaye ku munsi w'ejo kramara twihute kugira ngo tuze kujya no mu kibuga tuze nabyo kuza kuba tubigarukaho ikipe ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Chelsea uyu ni umuntu mu gitondo bavugaga ngo yabuze ku kazi shobora kuba ari mushimire korode niwe uzivana zombi bati yabuze kumbi yaje akozamo igikumwe ku kazi asubira hanze yicara mu mawuhu muri jaride yicara muri jaride abafana b'ikipe ya Rayon Sports na Chelsea mwari muri kumwe mu gitondo rero ni uku nguko ageze ku kazi mperutse guhura nawe ngo ni uku nguko bagiye ku kazi mu gitondo aho amakipe y'ubururu imyenda yabiganjemo n'ubururu bwinshi ni uku bagiye ku kazi mu gitondo ba Robert Irambona n'abandi ahubwo si isi yo mbubute ngira ngaha babanza ibyo kugenda imbubute yesi iyi niyo mbubute ahubwo ntabwo ari ukugenda ubabariyo ni imbubute kaka video ariko kuwabariye uzeho ugashyiraho Nicolas Jackson nyuma y'uko ngaje muri za kina music gukora indirimbo akavuga bati nta mpano ufite yo kuririmba ngo nibwo yaje guhita afata icyemezo kina music imwanze ajya kuba umukinnyi w'umupira w'amaguru ajya gukina umupira ntabwo basa niwe ngo kandi basa niwe ntabwo uzi sitwari ya ntuza se ya Jackson byamubaye ya ntari yabaga muri rogo mukagira ngo nabo bayisanze yaje gushaka indaro yavuye mu ntari yabaga muri rogo ya Chelsea ko yahageze inaniwe ibone ni gute utananirwa yavuyemo yavuze iti turagiye ibi ntabyo yavuyemo mpayinka uyu ni Rameke sasa Rameke ariko ni umuntu wanjye ngize yamugurira agakawa kandi umukunzi wa Chelsea ukomeye nimba ubaye make nayirebanye n'umwe muri abo nakamweretse umujinyura mwica umwe muri abo ngaho umwe muri abo ubona uhagaze wenyine yego bati mubitegereje muri aba ngaba ino kipe yitegereje ya De Bruyne ya Pochettino ninde wagira Jackson tumugira sura w'agasatsi ndabona ari abambaye agapira k'ubururu nyine ko nibihwanye cyatugira ubu ngubu uhagaze wenyine ngo kuko ngo mu myitozo bari bamwizeye oya uriya rega munsi aba ariho komanteri uriya ba mu kapiteni wabo bahisemo ko ari Ben Disasi yari akiteye kibi cyane ku mugoroba Ben Disasi ni Ben Disasi yego
ariko ikipe yaratanga ikipe yaragaritswe yurameke ni muzima rira titre ko rameke ni umuntu w'umugabo Mai uretse ati bakwica yagiye goshe bashira jaita zinga n'igitenge uyu ninde ariko mwireke barazamutse mwireke sedayica yahuye n'ubururu akumba ari ingo yateguye tagarika kandi bindi gucya match yarangiye rukakasta n'ugiye ngo numunzani yego ni gucya match yarangiye ndabwo ubitsa dino nabonaga bamuhungisha eh ni ku match yarangiye ndabwo tugumi twa Yusef natubura ati eh ndakwi ni kuri yari yaraje yego abanyabugesera bari bari tayari babagaritse hasa ariko baranabateguje barabateguje bati nyuma rero yuko amaze kubona ibyo barimo bamubonye mu isoko rya Nyagasambu muri iki gitondo wari umutoza wungirije wa Chelsea yavuyemo ayamose cyangwa ni ibyo gushaka iriya ntari bamubonye mu gitondo muri rya Nyagasambu mu gitondo aho abaza ati kugira mu Kagera nangahe ko mbona se biriya bicu birivuze gutuma ritaremo eh baba we iyo mwasista w'ikipe ya Chelsea rero Chelsea rero yaraye igaritswe ku mugoroba nabi cyane amagambo y'uyu mwana yibajijwe ku isi yose amagambo nabonye n'abanyamakuru y'isumunzari n'ukuri ukuri uyu mwana yaje rwose ari na serie yabishyize hariya aho Pochettino yatambukaga mundeba hanjye sinkeneye umwenda wanyu urumva ndashaka ko mugira ubushake bwo kurwana ku mwenda wacu bwo kurwanira umwenda wacu ibi bintu ni ibintu bikomeye amagambo akomeye y'uyu mwana yagarutsweho cyane n'abantu benshi ati ndashaka yuko mugira muhatanire ku ino jezi yacu mwihesha agaciro nta n'umwe muri mwe sinkeneye jezi kapiteni wayo umunyamakuru yabimubajije nyuma ya interview ko nagaraga aramubaza ati amagambo y'uyu mwana urayavugaho iki yubitse umutwe nk'umuntu z'amateka y'ire ekipe yubitse umutwe ati abafana ni batubabarira abafana rwose mbasabye imbabazi ni batubabarira Chelsea ikagerageza uko ibitego bigenda bijyamo ariko igakoresha uko ishoboye shehe igashaka uburyo umwe mu bakinnyi bayitsinze idatangaza izina rye ikabigerageza pe nabyo ntabwo babyoroshye yanze yuko Kai Havertz izina rye ryandikwa ati wahita mu gitego cya kabiri cyangwa cya gatatu cya Arsenal gitsinzwe nandese ati nagore ibyo ni mu bigomana urumva igitego cya kane cya Arsenal gitsinzwe nandese nagore wahita atsinda ikindi nanone ariko hari igihe umwadimi nawe afite ibibazo bikomeye kabisa Kai yari afitanye ikibazo nawe gikomeye muri iki gitondo rero habyutse ubushakashatsi bw'abantu ngo bari kuri za VAR hirya no hino ku isi bibaza bati Chelsea yaba ari ikipe y'umupira w'amaguru cyangwa night club yaba ikiri umupira w'amaguru cyangwa se yaba inzu y'akabyiniro umuntu buriya washize ni umuherwe yashoye tiriyari tari kubara De Bruyne rero nibyo ikaba ku mugoroba rero yaraye ihuye n'uruva gusenya Pep Guardiola ngo yicara mu modoka abahungu be akabereka inzira bagakurura Jurgen Klopp ngo azwi nk'umuntu uhagarara imbere agafata ku mugozi n'abasore be bagakururana cyo bita gupfundikanya Kore Palmeri icyerekezo bagakwiye kujyamo ntabwo Pochettino cyo ashaka n'abagenzi bumerekeza mu kindi cyerekezo kuri Palmeri byamurambiye nimugabe ati mwijyane babandi barwanira za penaliti bagera bati mwijyane ngaho nimugende bamaze kwijyana imbere mu ikipe barahimana ikipe barahimana bamaze kwijyana bapromotse hakuruwa mwana bahetse gute eh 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 e
kurokora yirabije yakubiye metwa rikuteguza abantu zitiye yirije kugera ave tugira umuntu muri iki gitondo nandi bayindanije imbere y'isifuzi babiri bitwa muzamahanga umuntu agakora ikosa nk'iri bombi bati nacyabaye koko yamaye nkatwe ndabona badutaginze ati ubu mbese ducicike nawe nacyabaye international referees hano ni Nyamirambo ku munsi w'ejo nyuma harimo harize muratubwira ibyaba ndaje nyumve nyine raporo turayijyaho none se ino penalty kubw'amahirwe nuko yagiyemo mvugo nibyo Kabera fisi yibazaga ariko ubwo nawe yabyandikaga nizere ko byanditse atabyanditse ariko kuko byari bimugendekeye nabi ku munsi w'ejo abafana rero umwe mu bafana bahoze muri no kipe ya Gasogi yitwa Gatete wamubonye Kamara aho ni bahaye imyenda yuzuye bahaye imyenda yuzuye basi kugeza hejo ku munsi w'ejo twarahuye nyuma y'umukino ndamubaza se wa muntu we ubu koko nta gati mufite na gato ya koko babara ko Gasogi yakundaga Gasogi ni nkaho ndi mwahuye bimukiye nka CFS yore yarambwiye ati nagiye kera ejo yari ari maseka yishimye kabisa kuko hakurya yumvagariza rita zigenda zivamo yishimye akaba rero uyu mugabo ngira ngo dufashe twihute nawe nyuma y'umukino byari byishimo bikomeye ku bakunzi b'ikipe ya Police Football Club imaze rero kugarika ikipe ya Gasogi okay yongeye hasi kugeza hehe komeye wa Police FC Gatete cyane rwose uburi muri Police Police FC niyo ya mbere wakiriye gute gusezerera Gasogi wo zufana ntabwo nigeze nyifana tujye tubitandukanye ibyo bimwe sinigeze nyifana ahubwo nakoraga kugitangaza makuru cye bikaba ngombwa yuko ndabiyo chipe ariko sinigeze nyifana fitijwe umbwira ko ukunda Gasogi ibyo ngibyo kwari kwakunda umuntu aguha umugati ukavuga ngo databuja mu kibazo cyose yanjye ubya kireko gute rero ntabwo naba nuko mbikubwira gufana ikipe itsinda gufana ikipe igeze kuri finali y'icyamahoro noneho binongeye ikipe najemo bavuga ngo hari ugiye nguri kura yuragaruka ngaruka njyaye ku ikipe arenga y'ubonye ariko ubu ngubu si ugucunga bigiye gushyuka burambutse si ugucunga ariko arimo akavuga ngo dore ibya mbere byarahise no n'ibindi biraje kandi ibya kabiri birusha ibya mbere gukomera ni gute se nahemukira iyi polisi yanjye Gasogi hoshi nigende sinigeze nyimenya izina ry'imana intebe wahumbishije ngo nigeze ayimenya sinyize sinshaka no kuyimenya ariko abantu bambuka vuba ariko hari muri background harimo ibiganiro muri background hari haruguru harimo ibiganiro ku isoko rya Gasogi hari ibiganiro byinshi bigazari nyuma ya penalty byari nyuma bya za penalty oya bari abantu bambaye Gasogi buriya yego iyo mwinjiye muri stade ni moteri zabo urazumva yego ariko mu gusohoka basohoka nk'abasunika uzi ko kuri itereka muri tamoro gaze yari imaze gushiramo nyuma bareba bati biranze biranze kabisa bavuye mu byicaro byabo penalty twagombaga kwigira imbere tukazirebera imbere utaza kubibarirwa abantu baje kuri stade abantu benshi nawe rero n'uyu nguyu nawe n'undi n'umushuti w'uyu muvandimwe yamaye amakuru yuko ngo mambure ngo yamaze ngo kubookinga BK Arena mubikize atayibookinga se arabuzwa n'iki mambure abookinga mubiki kakumwumve umushuti wawe Mike mambure ngo yamaze gukodesha sare yabyemeye yambwiye ati irakomeye byari imbere y'umukino wa Arsenal na Chelsea ati irakomeye ati namenye ko yambwiye yuko ngo yamaze kubookinga sare BK Arena ngo nazaserebureti ingira igikombe cya Arsenal mambure yihuta kubi ubaye umusetsa reka tugere ku kibuga tuve kuri izi reaction nyinshi ndabona